Atari igitugu. Ntushobora kumara saison 4 muri Rayon atari igitugu. Narakubwiye ngo Gacinya yatwaye igikombe cy'Amahoro, saison yakurikiyeho yatwaye shampiyona, baramwicaje bamukuraho muri Rayon, bati ntabwo twemera imiyoborere yawe. Iyo yari Rayon Sport igifitwemo ijambo n'abayikunda, bayitangira. Uyu munsi umuntu araba uwa karindwi, akaba uwa kane, akaba uwa gatanu, akarushwa mukeba amanota 10, uwa uwa kabiri, uwa gatanu akaza imbere yabo akavuga ngo Ariko si, natwaye uwa gatanu R90, ngo natwaye Super Cup, Arya ngo kare, natwaye uwa R90. gatanu ni ryari? Batwara igikombe cy'Amahoro se babaye bakangahe Yabaye saison gatatu. ishize? Ni gatatu. Oya, reba neza. Njyewe icyo Sha, ni APR na Kiyovu na Rayon pe. Kandi abagabo ni Ukurikirana neza, ahubwo ndi kumva Uko byagenda uko kose. ubivuga wenda nubwo abantu Nashaka uwa batabishima, gatatu. kuko wenda atari igikombe cya Nashaka uwa shampiyona, ariko gatatu, ndumva ntabwo byabagaho. ndumva ari upgrade. Ntabwo byabagaho. 7, 4, 3, 2, ata abahanganye nawe ubwe karindwi. Ubwo sinubase umwaka utaha ari igikombe. Ariko 7, 4, 3, 2, 1, nese si Ariko Nta gikombe yatwaye ayobowe n'umuntu umwe. Eme, twebwe tuba dutanga ibitekerezo Ntagira hano inama. nk'abanyamakuru, ntabwo ari twe duhindura ibintu rwose. Niba abantu babishinzwe n'abakunzi ba Rayon Sport bumva ikipe yabo iri mu maboko meza, Nta na rimwe, ariko abakunzi b'ikipe bajya bumva ikipe ikipe iri mu Nta maboko meza. Urugero rw'ikipe imwe, Oya. abakunzi bayo bumva ibintu kimwe na Rayon Sport, kuba bakumva ko Rayon Sport itayobowe neza, uwo mufana ndamwumva cyane, ndanamwemera. Kubera ko nta gikombe yabonye. N'umufana wese ayobowe neza Utayobowe neza. Uretse Afite uburenganzira bwo kugira icyo ahindura. Ariko hari n'uwumva ko Nyine afite uyobowe uburenganzira neza. bwo kugira icyo ahindura. Uretse gato karenze, ni ukuvuga ngo aba bantu bose niko bameze. Hari umuntu wari ushyigikiye ko Arsene Wenger akomeza gutoza Arsenal, undi atabyumva. Arsenal iyobowe neza, ariko nta bikombe iri gutwara, ariko urabona ko ari upgrade. Icyo cya Rayon Sport rero. Ese kuki Rayon Sport itabyumva gutyo? Yes. Rayon Sport ni akarwa, ni ikipe ikwiye kubaho bitandukanye n'uko izindi kipe zabaho, bitewe n'uko abantu babyumva, bitewe n'uko nta muntu n'umwe uhejwe muri Iyobowe Rayon. neza, imeze neza. Emery arashimangira ko Rayon Sport nta ni Rayon yaba nziza kurusha uko Oya, ihagaze. ntabyo Itafari mvuze, irahari. ariko Imeze neza. ndivugira Nta Regina. n'impinduka zikenewe Njye ndivugira kuko imeze neza. ndivugira zanaba birashoboka ko Ritade atazakomeza kuyobora Rayon Sport, ariko uzaba ahari, Uhari, uko uzaza bihagaze. ntazaze gusenya ibyagezweho, ahubwo azaze kwa upgrading ibyabuze, aribyo bya résultat. Donc ntazafunga ibiro. Si question yo gufunga, ariko Karenzi, iyo wumva ko structure ari ibiro gusa, ari Urumva ko nta bakinnyi bahari, bose barangije amasezerano. None se ubwa mbere bibaye? Uretse ibiro hari. Ubu narakubajije, Muvunyi asigiye Uretse ibiro. Muvunyi asigiye abakinnyi Sadati bangahe? Uretse ibiro. Si batandatu? Yasize Ko muri amatsinda. abantu Si bakuru. batandatu? Yasize Muzi ikintu cyitwa Yajyanye mu matsinda. None se Muzi ko voilà. ikipe Buriya impamvu isaba. kujya Reka ibintu mu myaka 2, 3 ngo Ikintu nari gukunda, kubera nk'umuntu ufite ubushobozi, ni byiza akoze ikintu kirenze twese twubaha, ariko ibaze iyo biba ari ikintu yakoze kizahoraho, Rayon Sport izajya ihora ijya mu Undi matsinda. Muvunyi. Tekereza iyo continuity. Akubaka n'iyo Kuki structure. umuntu atatekereza iyo continuity? Kuki Rayon Sport ubundi igomba Izajya kubaho ihora mu matsinda. ikajyana n'umuyobozi uhari? Nibyo. Niba Muvunyi, iyi Rayon Sport mwashaka ibaho nk'ibya Juvenal muri muri Kiyovu. bya relegation. Kanaka nimba ari Juvenal araje, ndamwemera agiye Yagiye muri araje relegation. akora ibintu neza. Tuve kuri iyi ngingo. Siporo. Hari n'umusaza ko atarava kuri iyo point. Ikibazo nyakubahwa Usa Kayitesi yavuze kubo bakemuye ikibazo cy'imiyoborere. Ariko yavuze ko babihuriza. Reka ndangize iyi point. Eme, umuyobozi mukuru wa RGB aravuga ko bakemuye ikibazo cy'imiyoborere. Uyu munsi Karenzi uri kuvuga ikibazo cya résultat. Ese uremera ko basi mu kibazo cy'imiyoborere Ntabwo iyi cyakemutsemo? Ntabwo ari ADEPR, iyi si ADEPR. Ariko association bazihagararira nka association zose. No. Ah. Aho niho bipfira. Ubundi mbere na mbere nta nubwo ikibazo cya Rayon Sport cyakabaye kijya muri RGB. Umunsi akwiye kijya. Cyari kujya Ubwo za Ferwafa. Oya. Umva, ufite ikibazo Ferwafa na komite olympique, ninde ufite compétence zo gutanga statut? Oya, tugaruka kuri siporo yacu, hari ukuntu bacitse bitari byo. Ah, ah. Ariko murafasha ko Niba ushyigikiye ko RGB irimo iganira ku kibazo cya Rayon Sport, ubwabyo ni ikibazo. Burya nitwe tukibaza tw'abanyamakuru, si ukuganiraho kuko yicaye ngo ahamagare itangazamakuru ngo babigane, ahubwo itangazamakuru ryo rirahura n'abantu ba RGB bakabaza ngo this and this, this and this. Nimba Rayon Sport wemera ko ari association, kereka nimba tutemera ko ari association, nimba hari association Rayon Sport kandi isabwa, buretse kare. Ubwabyo ni ikosa. Okay, mu gihe bitarangiza. Association ziri sportive zakaba zifite ukundi kuntu ahandi zibarizwa atari muri RGB. Ntahise. None se Reka tureke. Ninde wundi ufite compétence? Turebe uko Tugendere mu mategeko y'igihugu. Mategeko y'igihugu. Association kugira ngo yitwe association mu gihugu igira ihabwa ubuzima gatozi. uburenganzira na Rwanda Government Nibyo, Sport. ni nko kuvuga ngo ni nko kuvuga ngo ikipe y'umupira w'amaguru. Association Rayon Sport na Rayon Sport FC ni ibintu bibiri bitandukanye. Ariko oya, Sibyo. ntabwo bitandukanye, ntabwo ari Association association isaba ntabwo ifite Rayon Sport ijya mu kibuga. None se ubu ikipe zose zikina hano mu Rwanda zanditse muri RGB? Aha, muri iki kibazo cya Zanditse muri Rayon. RGB. Kereka iz'abantu ku giti cyabo. Ari muri iki kibazo cya Rayon, None se ko hari zose ikintu njya zanditse? Nyine kereka iyo umuntu ku giti cye. Nibaza Karenzi, n'uyu munsi utajya ni usubiza. intuzo y'ubucuruzi. Umuntu witwa Sadate yari kwandikira inzego, ari umuyobozi wa Rayon Sport, akandikira Perezida wa Repubulika, akandikira RGB, RGB ikabireka ntikemure ikibazo. Gusa hari ikintu Kereka umva, hari kuvanamo RGB muri association. Ntibishoboka. Ntibishoboka. Ntabwo bishoboka, kuko RGB yagomba kwinjira muri Hari icyuho kiba mu mategeko ya siporo yacu hano mu Rwanda no mu myubakire y'inzego. Ubundi ahandi bagira urwego rusa nkaho rwihariye, rujya gusa nk'urwaca imanza, nk'uko tuvuga CAF na za CAF na za ki. Twe ntabyo tugira. Rero n'ubundi byagombye kuva umwanzuro ni nka conseil ya siporo, rwagombye kuba ari urundi rwego, ku buryo none se nk'ubu ngubu FERWAFA igirana ikibazo na Rayon, rwacibwa nande? Biratandukanye reje, biratandukanye. Nibyo. Umva, biratandukanye. Organe. Urwo iyo ntuza, urumva rega siporo ntituze kubivuga hano, ibanza kuba, donc ibanza kuba iri mu gihugu. Siporo ntiruta igihugu. Oya. Banza unyumve, banza unyumve, Iyo tubigenje banza unyumve, gutyo, banza unyumve reje. iyo tubigenje Nimba gutyo, ari association, twe nimba ari tugafata association ikipe nk'uko ufata umurenge, nk'uko ufata Apana umurenge, apana umurenge, apana umurenge reje. Niyo mpamvu Utangiye aka kuvuga kanya ibyo Madame Esther avuga. Karenzi, uzi ko byageze aho federasiyo ubwayo ivuga ngo ikipe idafite ubuzima gatozi nka association ntabwo izakina shampiyona? Ntari uri muri Bugesera n'ubyibuka ibyo biba? Cyane. Bivuze ngo federasiyo ubwayo irakubwira ngo harabanza kuba ari association ifite ubuzima Hari ikibazo gatozi. kirenze eme, hari ikibazo kiba kirenze n'urwo rwego rw'umupira. Ejo bundi habaye scandale hano, Ruvumba akora ibintu bidakwiye gukorwa, ariko twari twicaye hano, Karenzi ubwo yaravuze ati: "Ibi bintu birenze federasiyo, iki cyemezo cyafatwa kirenze FERWAFA." Hari ikibazo kubera synergie yabaye, sibyo? Karenzi Karenzi Ariko nawe urabizi ko wabyemeraga. Ariko FERWAFA nagikemura. Hari ahantu Ikibazo rero cya Rayon Sport cyari kirenze gutekereza ko bagikemura muri FERWAFA. Ibyo ni ibintu Cyari ikibazo cy'imiyoborere cyagombaga kujya muri RGB. Siporo, siporo iri mu gihugu, ibyo uvuga nibyo, siporo iri mu gihugu, ari bya Bashyize he? Babashyize he? Reka ngusobanurire. Bafite uburenganzira bwo kuyambura association abanyamuryango bayo banditse muri RGB. No ngo Babashyize. Hagiyeho iyi komite y'abantu batatu, Abo iragenda ihindura statut. Eme, Yahinduye statut. abo ba membre bandikiye Mbese urabizi ko abo iyo ba membre competence nkubwira bakoze icyo bita petition, nk'uko bigenda bakora petition, barasinya, bandikira RGB, baravuga bati: "Twebwe umuryango wa Rayon wanditse aho muri RGB, sibyo, ufite abanyamuryango banditse aho muri RGB, dore ngaba abo banyamuryango banditse muri RGB, twanditse dusaba ko haba inteko rusange y'abanyamuryango ba Rayon Sport bemewe banditse muri RGB, sibyo?" Abanyamuryango ariko hatarimo abayobozi. Urumva, Hatarimo ubuyobozi bw'umuryango uhari direct. Uretse bari bamaze igihe basaba inteko rusange, ubuyobozi bwaranze kuyitumiza, ubuyobozi bwa Sadati, urabyibuka neza. Yego. Bakavuga bati: "Noneho niba ubuyobozi buhari butemera kudutumiza inteko rusange, sibyo, twebwe turandikira RGB, sibyo?" Yego. Kuko icyo gihe hari COVID, ariko bakavuga bati: "No inteko ziraba online cyangwa n'ubundi buryo niyo tutahura." Uretse ko byari binatangiye koroshywa, abantu bashobora guhura bubahirije ahantu runaka, bapimwe, bagize bagahura. Bavuga bati: "Ariko nibishaka bibe online, ariko twe turashaka inteko rusange nk'abanyamuryango ba Rayon banditse muri RGB. RGB nimudufashe mubwire umuyobozi wacu, nimwe mushinzwe ama association, adutumirize iyo nteko rusange." Birengaho, bakora petition, barandika, barasinya nk'abanyamuryango banditse muri RGB, bandikira RGB bati: "Mudufashe mudubwirire ubuyobozi twatoye ko dukeneye inteko rusange." Urimo urabyumva? Ibyo ntibyabaye, ahubwo b'abanyamuryango barahamagawe, babwirwa ko bagomba kujya kure y'ikipe. Sibyo? Urakoze. Hatorwamo abantu, basabwa gutora itegeko, Uzanye point gukora nziza itegeko cyane. nshinga rishya, bakora irindi tegeko nshinga, Uzanye point nziza bavuga cyane. ko ekipe ari iy'aba ama fan club. Urimo urabyumva? Uzanye igitekerezo nacyumvise. Ni ukuvuga ngo buriya aka kanya, tuvuge abo bantu baranditse. Bandikira RGB, barababwira ati: "Twebwe turashaka yuko haba inama y'inteko rusange." Kandi inteko rusange iri kubikemura byose. Uri kumva reje? Iki cyari Bandikiye RGB. Urumva nk'abantu koko, urumva RGB irabizi ko hari association isanzwe ifite ubuyobozi. Nimba ari abanyamuryango cyangwa se ari aba membre fondateur banditse ku ruhande bandikira RGB, bahita bibaza ngo byagenze bite? Kuki batabibwiye ubuyobozi? Cyangwa se ubuyobozi burabizi, bwarinangiye. Ubuyobozi buhe? Bwa association. Kandi barabibabwiraga bakanga gutumiza inteko rusange. Umva nyine icyo ndi kukubwira nyine. Iyo abantu bajya kwandika petition bagasinya basaba Iyo inteko petition mu rusange. kuyandika, ni kuba mu ruhande rwa RGB. RGB yaravuze ati: "Nimba abantu batwandikiye, bigaragara ko wenda ubuyobozi bushobora kuba bwarinangiye, wenda bukanga gutumiza iyo assemblée générale." Icyabaye rero, baravuze ati: "Tugomba gufata," urumva ntabwo wawe tugomba kubaza abantu bayoboye iyo association impamvu cyangwa se byagenze bite kugira ngo twandikirwe n'aba bantu bakora iyo petition, bayisinyeho kugira ngo basabe iyo nama y'inteko rusange. Muri siporo, inteko rusange ari urwego rwa nyuma. Reka Ese mbanze ngasoze. inteko rusange urabizi ko irusha imbaraga ubuyobozi buriho? Yego, Ko ariyo ibushyiraho. yego. None niba isabye inteko rusange, Hanyuma, kuki utabafasha ahubwo buretse gato, ko inteko Karenzi. rusange iba, Buretse gato. hanyuma hitamo ikamaro? Okay. Hanyuma rero icyo gihe banditse iyo petition, ariko petition ikurikiye ibaruwa yandikiye umukuru w'igihugu. Bivuze ngo ha hantu koko iyi ni confirmation, uranakoze cyane, igaragaza ko harimo ikibazo cy'imiyoborere abanyamuryango batemeraga, ndetse n'ubuyobozi butemeraga abo banyamuryango. Aguhaye ingero z'abayoboye kandi n'uburyo basimburana. Kayitesi ari Iki ni confirmation. Yigeze yandikira perezida mu babanje? Nta miyoborere mibi Duhane ijambo, ishoboka buri wese ibaho. agire point Reka ivugaho. nsoza ye. Sibyo? Nta miyoborere mibi ishoboka kuba yabaho, nubwo utayemeraga, ahubwo ukaba utanze urugero rw'uko yabayeho, kuba umuyobozi uyoboye association runaka, Natwe tukayivaho. urumva, uyoboye association runaka ashobora kwandikira umukuru w'igihugu agaragaza amakosa. Umukuru w'igihugu nawe wabyuka Uretse ukamwandikira. Yego. Nawe wamwandikira Ariko rwose. umukuru byose n'izo za Arsenal ntabwo uvuga ko ziyobowe nawe, kandi zimaze igihe zidatwara ibikombe. Ariko hari Nayo impinduka mfana. zabaye. Impinduka. Ntabwo bagumye gutya. Urumva, oya, ariko Baragenda Steve, bahindura. imyaka ibaye myinshi. Abatoza barabirukana, ubuyobozi burahinduka. Ibyo kuba bamaze imyaka 20 ntawe ubyishimiye. Hari njyewe 100%, 100% rwose. Ikibazo baperezanswe baragikemuye, cyarakemutse. Bagikemuye mu myumvire ya RGB kandi iriyo. Kuko iyo RGB ifata ikipe z'umupira, izifata nk'idini nk'uko ifata amashyaka. Iyo federasiyo yibuburije kuba association. Urumva, Association igomba kuba handled. Mbariza Aime, ese ikibazo RGB yagejejweho cyari statut cyangwa cyari ubuyobozi? Imiyoborere muri rusange. Navuga ko ikibazo cyari imiyoborere, adusobanurire impamvu habayeho gusesa statut yari ihari mu gihe yo nta kibazo yari ifite. Okay, arakoze cyane. Ni ukuvuga ngo imiyoborere ikubiyemo ibintu byinshi, harimo abayoboye association, cyangwa se igipfuye abantu bari gupfa, ari cyo cyo kuvuga ngo muri statut harimo ibi n'ibi n'ibi. Oya, statut niyo yari ishaye. Buretse gato. Statut itaragize ikibazo Buretse gato. ku rwa Rwagacondo, Buretse gato. igira ikibazo ku rwa Murenzi, Oya, ariko igira ikibazo ku rwa kubera kirimo amafuti, ntabwo cyagize ikibazo ku rwa Uretse ndabona ko munsobanurire. Ndimo ndabaza, mureke mbanze mbaze. Nakubwiye ngo habayeho Rwagacondo kuri iyo statut, avaho hajyaho Abdara. Iyo statut nta kibazo yari ifite. Hajyaho nta mpaka, statut nta kibazo yagize. Hajyaho abo nani, Rudatsimburwa, hajyaho ba honorable senateri Munyabagisha, hagiyeho Gacinya, hagiyeho Muvunyi, iyo statut nta kibazo yari ifite. Urakoze. Sobanura impamvu ikibazo cya Aha, reka statut nkubaze, reka cyabaye nkubaze, ku reka bwa nkubaze, Sadam. Karenzi, iki gihe ari umunyamakuru. Cyane. Ntabwo wibuka havuka ngo Rayon Sport ya Kicukiro na Rayon Sport y'i Nyanza? Ubu haje ya RGB rero. Uretse ata ntabwo bisanzwe kuri association runaka ifite statut kuvuga ngo hari statut ivuga ko ikipe yavutse ari iya Kicukiro, hakaba na statut y'ikipe ivuga ngo ikipe yavukiye i Nyanza. Rero ma ibyo ni ikikwereka Nicyo RGB yakemuye. No, buretse gato. Icyo kibazo cyari gihari. Buretse gato Karenzi, icyo ni ikikwereka weakness ikomeye mu birebana n'iyo statut. Nakubwiye ngo Statut, ariko Karenzi, Eme, buretse nakubwiye ngo umuryango Buretse gato. umuryango nka Rayon Sport Iyo statut. ushingiye ku gutsinda, sibyo? Ushingiye mu kibuga, umusaruro wo mu kibuga, ntabwo bibaho ko buri gihe Abanza Narakubwiye ngo no muri AS federasiyo ubwayo irakubwira ngo kugira ngo ubone licence yo gukina Twahanye ijambo, ko naguhaye ijambo, niba ikipe Warumbajije ndi umuryango kugusubiza. ushingiye Warumbajije ndi kugusubiza, unca mu ijambo. Umuryango niba ushingiye ku gushaka ibyishimo, ku gutsinda, sibyo? Ubwo ndasubira Narakubwiye ngo inyuma. na AS Kigali ari AS Kigali, iyo abantu babiri batatu hari ibyo batumvikana, amashyamba abamo. Na Polisi na APR bibamo. Abantu ntabwo bagomba kumva ibintu kimwe. Narakubwiye ngo Rayon Sport yo, kubera ko ari ikipe y'abafana, n'izo za Kiyovu, ni ibintu n'uyu munsi niyo bababwira ngo okay, murifuza abahoze bayiyobora bagaruke, bagaruka. Still ibyo bibazo byabaho byo kumvikana guke, ariko kugamije gushaka intsinzi, gushaka ibikombe, guhatana, kuvuga ngo ya wowe waguze abakinnyi babi, uratugurira abakinnyi babi, iby'umupira turabona utabimetiriza, vaho bagusimbure. Muvunyi n'abo ba Prosperi bahoraga mu ntambara izitwa za rokete, ntizumvikanaga n'ubuyobozi. Muribuka bashwanaga igihe cya Minayete n'iki. Ibyo ni ibintu bisanzwe mu makipe y'abafana. Nibyo ibyo ngibyo bya Nyanza, bya Kicukiro, ibyo ni ibintu bisa. Ni ahantu habaga harabereye inteko rusange zafataga ibyo byemezo. Urakoze, nk'uko bavugaga bati yo ku Rwesero, bakavuga bati Bugesera, Urumva. La Paris. Ibyo ni ibintu bisanzwe mu makipe y'abafana. N'ubu ntabwo byahinduka hanabaye impinduka mu buyobozi bwa Are, Rayon. uzi si impamvu? Ariko Rayon Sport Rayon Sport ibyemezo yafatiwe ukuntu ujya n'inzego ubivuga, za leta ukuntu ujya ntabwo ari ubivuga, byo. Ukuntu ujya ubivuga, Ntabwo ari byo. ubivuga nkaho Rayon Sport ikwiye kubaho nka ekipe, nka Rayon Sport y'akarwa, donc ku buryo bwihariye yo kuvuga ngo ibintu muri Rayon Sport byagendaga uku. Kandi donc uri umuntu ufite ingero nyinshi z'ahandi hantu uzi uko ibintu bigenda, ariko uvuga ngo muri Rayon Sport byagendaga uku, ukomeje kuri icyo kintu. Baretse gato kare, njyewe naguhaye umwanya nanjye mu kanya, sibyo? RGB bo ntabwo ari abantu bagiye gukemura ikibazo cya Rayon Sport bashingiye kuri résultat, ko ntizari mbi. Ikibazo kugira ngo kibe nicyo cy'imiyoborere. Impamvu nongera kwinsisita kuri icyo kintu, wowe uravuze ngo ni ibisanzwe kuba ikipe yaba ifite statut y'ikipe y'umuryango wavukiye Kicukiro, ikagira na statut y'umuryango wavukiye i Nyanza, ngo ibyo bintu ni ibintu bisanzwe mu mategeko. RGB Buretse ifite gato, statut ebyiri. Buretse gato, buretse gato. RGB ifite statut Oya, hari statut imwe yari, niyo mpamvu iyo Kicukiro yakoreshwemo. Ukiri aho wari utunganiye, Ngo basheshe statut nyine, bubaka statut igendeye ku myumvire y'ubuyobozi bayihaye, ariko twebwe icyo twirebera ni résultat yo mu kibuga. Oya, nyumva ikintu cyari muri iyo statut, Karenzi, Karenzi. Ntabwo Nta kibazo cyanagaragara. Ujya wanga ko abantu bakuvugiramo. Njye nta muntu uvugiyemo. Oya, none se Ni ubutumwa ese nari ndi umuntu ntanze. se? Sinari ndi kuvuga. Sorry, Icyo sorry, nari ndi sorry, kuvuga, sorry. nari ndi kuvuga nti nimba abantu bararebye bakabona iyo statut igizwe n'aba membres fondateurs b'abantu runaka niyo iteza ibibazo, bitewe n'uko bayiyitira ko Rayon Sport ari iyabo kandi Rayon Sport ikipe y'Abanyarwanda, what if hatatekerezwa gushyiraho statut yemerera uwo munyarwanda wese ukunda Rayon kuba yakwibona muri ekipe ye, ari we Ubu nibwo bayibona. Aka kanya umuntu wese uri muri fan club ni umuntu uza, ni umunyamuryango w'ikipe ya Rayon Sport. Ni Rayon Sport idaheza, ifungukiye buri dusa wese. n'abanzira kuri ikintu.